nagira ngo muri aya masaha dushimire Imana kandi nanone nsabe abantu bose bankurikiye hirya no hino tuganire ku ijambo ry'Imana. Natekereje yuko twari basangiza kwese kugira ngo twese dufatanye kuritekerezaho. Ijambo ry'Imana dusoma turarisanga mu gitabo cya kane cya Mose cyitwa Kubara, ibice 21 umurongo wa 4. Nifuje kuko mwese abanteza amatwi kugira ngo dufatanye kumva ijambo ry'Imana n'icyo rishaka kutubwira mu rugendo rwacu dufite rwo gukurikira umwami Yesu. Hanyuma nanone ndagira ngo basabe mwese abankurikiye hirya no hino tutarasoma ijambo ry'Imana, igihe tujya kuriganiraho umuntu wese aho ari cyangwa unkurikiye wese akurikiriye akuremwe uwe mugabane. Amazina yanjye nitwa Pasiteri Rujurama Ndakikwa Shadaraki, ni umupasiteri muri paruwase ya Gatenga. Ndagira ngo dusome mu gitabo cyo Kubara, ni igitabo cya kane cya Mose cyitwa Kubara, ibice 21 umurongo wa 4. Dusome mu izina rya Yesu. Biragira biti: bahaguruka ku musozi Hori, baca mu nzira ija ku nyanja itukura ngo bakikire igihugu cy'Edomu. Imitima y'abantu icogozwa cyane n'urwo rugendo. Abantu bavuga Imana na Mose nabi bati: mwadukuriye iki muri Egiputa mukatuzana gupfira mu butayu? Kwari nta mitsima tuhaboneye, akaba ari nta mazi, kandi tukaba tubihiwe n'iyi mitsima mibi. Uwiteka yohereza mu bantu inzoka z'ubusagwe, butwika zirabarya, abantu benshi mu Bisirayeli barapfa. Abantu basanga Mose baramubwira bati: twakoze icyaha kuko twavuze Uwiteka nawe nabi. Saba Uwiteka dukuremo izi nzoka. Mose arabasabira. Uwiteka abwira Mose ati: cura inzoka isa n'izo uyimanike ku giti cy'ibendera, maze uwariwe n'inzoka wese nayireba arakira. Mose acura inzoka mu muringa, ayimanika ku giti cy'ibendera. Uw'inzoka yariye yareba iyo nzoka y'umuringa agakira. Dusome mu rwandiko rw'Abaheburayo tubone kuganira kuri aya magambo. Mu rwandiko rw'Abaheburayo dusome ibice byaho 10 umurongo wa 35. Rwandiko rw'Abaheburayo ibice 10 umurongo wa 35. Biragira biti: nuko rero ntimutubushizi bw'ubwoba bwanyu bufite ingororano ikomeye, kuko mukwiriye kwihangana kugira ngo nimumara gukora iby'Imana ishaka muzahabwe ibyasezeranijwe. Haracyasigaye igihe kigufi cyane, kandi uzaza ntazatinda. Ariko umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera. Nyamara nasubira inyuma, umutima wanjye ntuzamwishimira. Ariko twebweho ntidufite gusubira inyuma ngo turimbuke, ahubwo dufite kwizera kugira ngo dukize ubugingo bwacu. N'aya magambo natekereje ko tuganira uyu mwanya kubankurikiye mwese. Turashimira kuko Imana ibihe byose ibana natwe. Turashimira Imana kandi kuko dukwiye kumenya rwose kuko Imana ariyo kwizerwa. Imana yaduhaye Yesu umucunguzi wacu. Numvise mu mutima wanjye dushobora kuganira kuri aya magambo
umutwe wayo nahaye amagambo yo kwizera Imana. Kwizera Imana no muhe bikomeye bigoranye, Imana niyo kwizerwa. Kwizera Imana mu bihe bikomeye kandi bigoye, nta mpamvu n'imwe cyatuma tutizera Imana. Iri jambo kwizera ni iri jambo twese abakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza dukwiriye gutwara, twaritwara nk'intwaro twitwaza turwanisha mu bibazo tugenda duhura navyo muri isi. Kwizera ni ikintu cy'ingenzi. Uyu mwanditsi w'Abaheburayo haravuze ngo, yavuze mu gice cya 11 uhereye kuri uwo murongo wa mbere, we yaravuze ngo ni ukumenya rwose ibyiringirwa ntushidikanye. Kwizera ni ingenzi, ntushidikanye ko bitazaba. Niko uyu mwanditsi w'Abaheburayo yavuze. Twumvise amagambo kubankurikiye mwese, ndagira ngo tufatanye rwose gutekereza kuri ijambo ry'Imana, kwizera. Kuko abantu batizera Imana ntabwo baba bahemukiye Imana, ahubwo babihemukiye ubwabo. Uyu mwanditsi w'Abaheburayo niho narimvuze, aravuga ngo ni ukumenya rwose ibyo twiringiye tudashidikanya ko bitazaba. Kandi kuko kwizera niko kuduhamiriza neza kukatwemeza ibyo tutareba ko ari by'ukuri. Kwizera rero ni ikintu cy'ingenzi. Imana twizeye ni Imana yo kwizerwa nyine, ni Imana ifite imbaraga, ni Imana itanga amasezerano kandi ikanayasohoza. Birashoboka kuko amasezerano yatanga ku abantu bakaruha bakayavamo, ariko Imana yo ntihinduka, ikomeza mu masezerano yayo. Dusomye aya magambo yavuze ngo ni amagambo avuga ku rugendo rw'Abisirayeli, urugendo rwo mu butayu. Bibagiwe ibikorwa Imana yakoze, bibagiwe imbaraga z'Imana yabakuye mu Egiputa. Abisirayeli babonye ibitangaza Imana yabakoreye mu gihe bahagurukaga mu Egiputa. Imana ibahaye umucunguzi Mose ngo ajye kubakura kwa Farawo umwami w'Egiputa mu buretwa bari bagize mu gihe kirekire badafite amahoro. Abisirayeli barabibona, barabireba, kandi ubwo buretwa bari babuzi nibo babukoreshwaga igihe cyose. Babonye imirimo y'Imana ikomeye cyane, babona Imana ukuntu yabahagurukije aho ikoresheje umukozi wayo Mose, uw'Imana yari yahamagariye kuza kubacungura bavana mu Egiputa. Ariko ikibabaje ni igihe Abisirayeli bakomeje, bamaze kubona imirimo y'Imana ibakoreye n'amasezerano Imana yabahaye na Mose Imana ibahaye ngo ajye kubakura mu Egiputa, baribagirwa. Twasomye amagambo avuga ngo bahaguruka ku musozi Hori, baca mu nzira ijya ku nyanja itukura, bakikira igihugu cy'Edomu. Bahagurutse ku musozi Hori, baca ku nyanja itukura, bakikira igihugu cy'Edomu. Bibiliya yavuga ngo abo ni Abisirayeli. Imitima y'abantu ngo ishogozwa cyane n'urugendo bari bafite, bavuga Imana nabi, bavuga Mose nabi. Ndagira ngo babwire bavandimwe, Imana ntihinduka. Imana niyo yabakoreye ibitangaza bakura mu buretwa bwa Farawo. Imana niyo yari yabasezeranije kuko izabajyana ikabageza mu gihugu cy'Kanani. Imana yari yarabahaye na Mose mugaragu w'Imana ngo bajimbira abayobore, kugira ngo batazananirwa zahora abajimbira berekera uburyo aho banyura hose. Ariko baracogora, urugendo rwo mu butayu rurabacogoza. Ndagira ngo babwire bene data bankurikiye, tidukwiriye gucogozwa n'urugendo rwo mu butayu. Imitima y'abantu ngo icogozwa n'urugendo, bavuga Imana na Mose nabi.
imana ibabazwa n'aya magambo. Imana irebye abisirayeli ukuntu bayibagiwe, imana irebye abisirayeli uburyo bibagiwe amasezerano yabahaye, imana irebye uburyo abisirayeli bibagiwe Mose umugaragu w'Imana yabahaye ngo abayobore, akabakura mu buretwa bw'umwami Farawo wari ubamereye nabi. Imana irababara. Bibiliya yavuze ngo yohereza inzoka z'ubusagwe zirabarya, abantu benshi mu Bisirayeli barapfa. Bari bavuze Imana nabi, bavugana n'umugaragu w'Imana Mose nabi. Yohereza inzoka z'ubusagwe zirabarya kubera kuko imitima yabo yari yacogoye, imitima yabo bagize mu butayu bibagiwe Imana. Imitima y'abantu icogozwa n'urugendo, ntidukwiriye gucogozwa n'urugendo. Imana yaduhamagaye ikaduha Kristo Yesu umwana kugira ngo tuyimbere tuyobore. Nagira ngo mbabwire bavandimwe mwese duteranya aha n'abandi bankurikiye hirya no hino, nta mpamvu yo kuducogoza, dukwiye kwizera Imana. Mu butayu tugomba kuhanyura. Imana yaduhamagaye iduha Yesu, kandi Yesu atwiri imbere, niwe uturangaje imbere, n'uwo kwizerwa kandi. Ntitugomba rero gucogozwa n'inzira tunyuramo zo mu butayu. Abisirayeli ngo imitima yabo bageze mu butayu icogozwa n'urugendo, bavuga Imana na Mose nabi. Imana irababara, ibohereza inzoka z'ubusagwe zirabarya. Bibiliya iravuga ngo abantu benshi mu Bisirayeli barapfa. Abantu barapfa kuko bibagiwe imirimo y'Imana, bibagiwe ibitangaza Imana yabakoreye mu Egiputa, bibagiwe Mose Imana yashyize imbere yabo ngo abayobore, ababwire ko batagomba gucogora, ari uzabashorera akatuma bambuka inyanja bakagera i Kanani. Bavuga Imana nabi, bavuga Mose nabi, imitima yabo imaze gucogora. Urugendo rwo mu butayu, ndagira ngo mbwire abantu yuko tutagomba kutuma ducika intege ngo tuzibukire kwizera kwacu, tureke kwizera kwacu. Tugukomeza kwizera no mu butayu. Bakikiye gucedomo, imitima y'abantu ngo icogozwa n'urugendo. Abisirayeli bavuga Imana nabi na Mose nabi, Imana yohereza inzoka zirabarya. Ariko kuko Imana ari umutunzi w'imbabazi, mwabonye aho twasomye Abisirayeli baribuka, bibuka ko bakoze icyaha, bibuka kuko bacogoye mu rugendo, bibuka urugendo rwo mu butayu ko rwabatumye bibagirwa imirimo y'Imana, bibuka urugendo rwo mu butayu kuko rwatumye abantu badakomeza kwibuka amasezerano Imana yabahaye. Baribuka Abisirayeli ngo baragenda. Bibiliya yatubwira ngo Abisirayeli basanga Mose, baramubwira ngo twakoze icyaha. Ni byiza abantu kuzirikana intege nke zabo, bakibuka aho bateshutse, bakibuka ko baretse Imana bakagaruka. Imana ni umutunzi w'imbabazi bene data. Baraza babwira Mose bati twakoze icyaha, dusabire ku Mana, Imana idukize izi nzoka. Mose ngo arabasabira, niko Bibiliya yavuze, arabasabira. Uwiteka abwira Mose ngo cura inzoka isa n'izo zabariye, uyimanike inzoka icura inzoka mu muringa isa n'izo zabariye, uyimanike ku giti cy'ibendera. Numara kuyimanika ku giti cy'ibendera, umuntu wese mu Bisirayeli wariwe n'inzoka, wishwe n'ubumara bw'izi nzoka uri aho ngaho mu butayu, niyunamuka akareba iyo nzoka, Imana ibwira Mose ngo arahitakira. Imana idufashe cyane. Muririmbyi w'indirimbo zo gushimisha Imana 69 n'indirimbo nkunda cyane, yararirimbye avuga ayo magambo. Aravuga ngo kuko Mose yamanitse inzoka ku giti, abarembejwe bakayireba bagakira uburibwe, bakaba bazima kubw'imbabazi z'Uwiteka. Ngo niko na Yesu yatumanikiwe kera ku musaraba ngo tumurebe tumwiringe. Uwiteka abwira Mose ngo cura inzoka isa n'izo, uyicure mu muringa, uyibanike ku giti cy'ibendera. Umuntu wese mu Bisirayeli
uzonamuka wariwe n'ubumara bw'inzoka akareba icyo giti cy'ibendera. Ibendera bisobanura kunesha. Akareba kuri icyo giti cy'ibendera azahita akira. Uyu muririmbyi yararimbye ngo reba ku musaraba, reba Yesu ku musaraba. Ku musaraba niho kunesha kwacu kuva. Ku musaraba niho tubabarirwa ibyaha. Ku musaraba iyo twunamutse tukareba ku musaraba abantu bakira ubumara Satani yaduteje bw'ibyaha, tugahinduka abazima, tukegera Imana, tugasabana n'Imana. Imana idufashe. Imana ibwira Mose ngo nabwira Abisirayeli, Umwisirayeli wese bunamuye amaso akareba iki giti inzoka y'umuringa imanitse ku giti, ngo wayirebye wese arakiza. Twasomye amagambo y'Imana. Bibiliya yavuze ngo hariya mu rwandiko rw'Abaheburayo byatweretse kuko dukwiriye kwizera Imana, dukwiriye kwihangana mu muhamagara Imana yaduhamagaye. Twasomye ngo nuko muramenye ntimute ubushizi bw'ubwoba bwanyu bufite ingororano ikomeye, kuko mukwiriye kwihangana kugira ngo nitwamara gukora ibyo Imana ishaka muzahabwe ibyasezeranijwe. Ntimute ubushizi bw'ubwoba bwanyu bufite ingororano ikomeye. Ni ukuvuga ngo dukwiye kwizera Yesu. Aho tunyuraho turahazi, ni mu butayu. Urugendo ni rurerure cyane, inzira ni ndende. Hari undi muririmbyi w'indirimbo zo gushimisha Imana, muririmbyi w'indirimbo ya 50, yaririmbye neza cyane. Nkunde iki gitero cya 4 yaririmbye, ntabwo ndi bivuge yose, ariko mu gitero cya 4 yavuze ngo inzira iraruhije mwitage, ntimuzananirwe mu kigenda, mutazananirwa mu kigenda. Aravuga ngo murye umutsima ubatera imbaraga mumwe no ku mazi y'ubugingo. Abisirayeli bibagiwe Imana. Jambo rya mbere, bibagiwe imirimo Imana yabakoreye. Bahura n'ingorane kuko bibagiwe imirimo Imana yabakoreye. Bahura n'ibyago kuko bibagiwe Imana imirimo yabakoreye mu Egiputa. Bibagirwa imbaraga z'Imana zabakuye mu Egiputa. Bibagirwa Imana ko yabahaye umucunguzi Mose ngo abaje imbere abayobore. Bibagirwa amasezerano y'Imana. Bibagirwa n'impamba Imana yabahaye. Mwabonye ko ari abavuze ngo nta misima watuzaniye iki ukadukura mu Egiputa, nta misima tuhabonera hano, nta misima tuhabonera, nta n'amazi. Ariko bongera kuvuga ngo tubihiwe n'iyi misima mibi. Imana iduhagurukije iduhereza n'ibyo tugomba kurya. Imana yari yabahaye impamba bagombaga kujyana mu rugendo, ariko bamaze kunanirwa mu rugendo, bamaze kugera mu butayu, bibagirwa impamba Imana yabahaye. Ibyo kurya by'Imana yari yabahaye Mana barabyibagirwa, baravuga ngo tubihiwe n'iyi misima mibi. Imana idufashe twihangane, twizere Yesu mu bikomeye, mu ntambara, mu rugendo rurerure, mu butayu. Urugendo rwo mu butayu niko rumeze, ariko ntirukwiye kudusubiza inyuma ngo ducike intege. Twizere Yesu. Yesu Kristo uturi imbere. Abisirayeli bagombaga kureba Mose nk'umucunguzi Imana yabahaye, bagakurikira ibyo Imana ibabwiye ngo mbahaye Mose, uyu niwe uzabayobora mu nzira muzanyuramo. Bibagirwa ibitangaza Imana yabakoreye, bavuga Imana nabi, bavuga na Mose nabi. Wirinde muri iki gihe gikomeye. Ndagira ngo mbabwire, batangarize bene data, nta mpamvu n'imwe yatuvana ku Uwiteka Imana yacu. Ibihe byose tugomba kwizera Imana. Mu byiza tugomba kwizera Imana, mu bibi tugomba kwizera Imana. Mu gihe cy'urushyana, mu gihe cy'imvura tugomba kwizera Imana. Mu butayu tugomba kwizera Imana. Nta mpamvu yo kuducogoza ngo tuvuge Imana nabi, tuvuge n'abakozi b'Imana nabi. Imana yumva gusenga kw'Abisirayeli, yohereza bwira Mose ngo nacure inzoka ayimanike ku giti cy'ibendera. Umuntu wese w'Umwisirayeli wariwe n'iyo nzoka nayireba arakira. Reba Yesu wenyine. Mu butayu nta wundi wakutambuza. Amagambo yawe yo kuvuga ntiyagutambuza.
uretse gusa kuko ari ukureba Kristo uturangaje imbere. Umwami Yesu ni uwo kwizerwa ibihe byose, ni uwo kwizerwa. Niwe Imana yaduhaye Kristo umukiza mu bihe biriho bikomeye, mu bihe biruhije, no muri ibi bihe duhagazemo nta mpamvu yatuma tutizera Kristo. Muri ibi bihe bya Covid itugose impande zose, igose isi yose, ariko Yesu ni uwo kwizera. Niyo mpamvu uriya mwanditsi wa Heburayo avuga ngo ntimute ubushizi bw'ubwoba bwanyu bufite ingororano ikomeye. Ntimute ubushizi bw'ubwoba bwanyu bufite ingororano ikomeye, kuko mukwiriye kwihangana kugira ngo nimwamara gukora ibyo Imana ishaka muzahabwe ibyasezeranijwe. Uyu mwanditsi aragira ati haracyasigaye igihe kigufi cyane, uzaza ntazatinda, nyamara umukiranutsi azabeshwaho no kwizera. Aravuga ati nyamara nasubira inyuma umutima wanjye tuzamwishimira. Ntidukwiriye gusubira inyuma, dukomeza kwizera. Aho tunyura ni mu butayu. Uyu muririmbyi nicyo cyatumye yaririmbye. Uriya muririmbyi mbabwiye mu gushimisha Imana w'innomero ya 50 mu gushimisha, avuga ngo inzira iraruhije mwitange, ntimuzananirwe mu kigenda. Aravuga ngo murye umusima wubahe imbaraga, munywe no ku mazi y'ubugingo. Imana yaduhaye ibyo kurya, ntabwo yaduhagurusa itujyana mu masezerano yayo, itujyana heza ngo izadushyitse imbere y'Imana ibura ikitugaburira. Abisirayeli baracogora, baravuga ngo tubihiwe n'iyi misima mibi. Iyo abantu bananiwe mu rugendo, iyo abantu bagiye kuva mu byo kwizera, iyo abantu bibagiwe Imana, ntibaba bacyumva kuko Imana ibyo kurya by'Imana birababihira. Tubihiwe n'iyi misima mibi. Imana idufashe kugira ngo ntuzabihirwe n'ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ni ryiza, riraryoha. Ijambo ry'Imana ni ryiza, ni ibyo kurya bidutunga mu rugendo rwacu rwo mu butayu. Ijambo ry'Imana ubwari ni umusima Imana yaduhaye udutunga ni mu butayu. Rero ntitugomba kuvuga Imana nabi. Mwirinde bene data, Imana niyo kwizerwa, izahora yizerwa ibihe byose. Imana niyo kwizerwa, yaduhaye Yesu. Imana yahaye Abisirayeli Mose ngo abayobore. Imana yaduhaye Yesu, uwo niwe dukwiriye gutumbira wenyine, niwe banze ryo kwizera, kandi ni nawe uzagusohoza rwose. Dukwiriye kwizera Imana. Ndagira ngo mbibuse yo gusohoza, mbibuse kuko aho tunyura ni mu butayu. Nta yindi nzira twanyura tudaciye mu butayu, kugira ngo umwami Yesu adutambutse, azatwerekana imbere y'Imana turi abaziranenge, turi abera. Azatwerekana imbere y'Imana turi abana b'Imana bakijwe rwose. Nuko tugomba kwihangana no mu butayu. Ikibazo nuko abantu bagira mu butayu bakibagiwe. Abisirayeli baribagiwe, ngorane bagize baribagiwe. Bibagirwa imirimo y'Imana, bibagirwa ibitangaza Imana yakoze, bibagirwa kuko Imana yabahagurukirije ibakura mu Egiputa, ibahagurusa n'amaboko yayo akomeye n'imbaraga zayo zikomeye. Bibagirwa umugaragu w'Imana Mose yabahaye ngo abayobore, batakaza kwizera. Ndagira ngo mbabwire uyu munsi bene data mwese munkurikiye, twirinde gutakaza kwizera kwacu. Kwizera ni ukumenya rwose ibyo twiringiye tudashidikanya ko bitazaba, kandi kwizera niko kuduhamiriza ibintu tutareba ko ari byo kuri. Ntacyo bitwaye nubwo twaba tugeze mu butayu turimo bw'iki gihe gikomeye kibi, ariko Imana iri kumwe natwe. Mu butayu iri kumwe natwe, mu butayu dufukurira amazi, mu butayu duhereza umutsima tukarya. Niyo mpamvu dukwiye kwizera. Wirinde kugira ngo ejo utazahura n'ibyago. Abisirayeli bahuye n'ibyago n'amakuba bitewe n'uko bibagiwe Imana, basubiza imitima yabo mu Egiputa. Irinde kuzasubira mu Egiputa, wizere. Ntidukwiriye gusubira inyuma ngo turimbuke. Ntimute ubushizi bw'ubwoba bwanyu bufite ingororano ikomeye, kuko mukwiriye kwihangana. Mwihangane bene data, mwizere Imana yacu. Imana yaduhaye Kristo Yesu, kandi Kristo Yesu niwe uturangaje imbere mu bikomeye biriho, niwe uturamburira ukuboko kwe. Mu butayu tuhanyura yuko turi kumwe nawe, ntabwo twatambuka tutari kumwe nawe. Abisirayeli ngo
gihugu cy'Edomu imitima y'abantu yacoga. Wirinde gucogora, ntucogora imbere y'Imana. Reba Yesu, numara kureba Yesu wenyine urahita ukira. Inzira ni ndende birumvikana, aho tunyura ni mu butayu birumvikana, ariko Imana iturinde, Imana idufashe dukomere twihangane kugeza ubwo Imana izadushoboza, Imana izatuyobora. Turebe Yesu wenyine, twizere Yesu wenyine. Yesu nuwo kwizerwa. Ndagira ngo soze dusenga Imana, ngira ngo mbakomeze. Ibihe biraruhije, biraremereye, ibihe bigoye abantu benshi bamaze kuryama mu butayu bitewe nuko bavuze Imana nabi. Ariko ndagira ngo nkubwire, haracyari ibyiringiro. Reba Yesu ku musaraba niho tubabarirwa ibyaha byacu. Ku musaraba umurebye Yesu, Mose yacuze inzoka y'umuringa ayimanika ku giti cy'ibendera. Abisirayeli bose abayirebye barakira. Kindi cya kabiri nanone, Abisirayeli bakoze cyiza, basanze bose barababwira bati twakoze icyaha. Zawemera aho Satani yakurasiye, aho Satani yagukomerekereje, uvuga uti nakoze icyaha. Urebe Yesu, Yesu aturangaje imbere, azatuneshereza. Imana idufashe, Imana iduhe umugisha. Ubushizi bw'ubwoba bwanyu bufite ingororano ikomeye. Ubushizi bw'ubwoba bwacu bufite ingororano ikomeye. Ntidutakaze kwizera kwacu, ntidutakaze ibyiringiro byacu. Birumvikana nubwo tugeze ahakomeye, nubwo urugendo ari urw'ibizigo ruremereye cyane, ariko ntidukwiye gutakaza kwizera kwacu n'ibyiringiro byacu. Ntidukwiye gutakaza amasezerano Imana yaduhaye. Turebe Yesu uturi imbere, uturangaje imbere, niwe uzatuneshereza. Ndagira ngo dusenge. Imana ibahe umugisha abankurikiye mwese. Niba hari ahantu wumva watakarije, ukumva ibyiringiro byawe byaratakaye, utakivuga Imana neza, uyu munsi ndagira ngo nkubwire, ngwino urebe Yesu. Imana yabwiye Mose ngo nacure inzoka mu muringa yimanike ku giti cy'ibendera. Uyireba wese mu Bisirayeli azakira ubumara bw'inzoka zabariye. Muri iki gihe cya none urashoboka kuba wararumwe n'inzoka zarakomye, aho uryamye mu butayu. Reba Yesu wenyine ku musaraba, numureba urakira rwose. Ndagira ngo dusenge Imana. Imana ibahe umugisha, mwakirire ijambo ry'Imana kandi munizitekerezeho. Imana igufashe, Imana ikubyutsa aho wari uryamye, wongere ubyuke urebe Yesu wanesheje. Niko uyu muririmbyi yavuze ngo kuko Mose yamanitse inzoka ku giti, abantu bari barembejwe bose bagakira uburibwe bakaba bazima. Niko na Yesu yarakwiriye kumanikwa ku musaraba ngo tumurebe tumwiringire. Mana turagushimye mu izina rya Yesu Kristo umucunguzi wacu. Wagize neza, waduhaye umucunguzi wacu. Twari mu Egiputa y'ibyaha, ariko Yesu uraza utuje imbere. Turagusaba ngo muri iki gihe turimo gikomeye kigoye, dusabiye abantu bose batwumvise, dusabiye abantu bose bumvise ijambo ryawe, ubarinde kukuvuga nabi no kuvuga abakozi Imana nabi. Uturinde Mwami, ukomeze kwizera kwacu. Tugutumbire wowe wenyine, ni wowe banze ryacu ryo kwizera. Tuyobore mu rugendo mu butayu. Turabizi neza kuko abantu baruha, abantu bananirwa, nyamara ni wowe udushoboza. Yesu ufashe aba bantu bose badukurikiye, uha umugisha aba bantu bose badukurikiye, bumva ijambo ryawe, kandi ijambo ryawe rizure abantu bose basinziriye, abantu bose basa n'abapfuye, ryongere barebe mu ibyiringiro bishya. Turagushima kuko baremera kwizera kundi gushyashya, bakagukurikira bakakwizera. Tubisenze Imana mu izina rya Yesu umukiza wacu. Amen.